Uratinyuka ugafata ibintu umwana wanjye yakariye, akaba ari ibyo urya ngo ntabwo ameze neza? Cyangwa n'ubundi yarambeshyaga kuva na mbere, nakunze udashoboka. Ndashaka ngo umbwire, wowe hano uri igiki ku buryo ushobora kumva wabyuka ufata amacyayi n'amarendazi urya? Wowe wabonye mu buryo bubi cyangwa n'ubwiza kuko kazi bataraguhemba. Uri boga bro, uzi abantu bari hano hanze bakwifuza se? Uzi abantu bagukeneye se? Ubu se urumva wamatiriza ngo ngukunde cyangwa dusubirane bigakunda? Urashaka ngo mvuge nabi? Mfite uburere, chérie. Ntamfunguriye. Ese urarwaye? Ni ikihe kibazo? Muri ubu buzima se ko buri wese aba abereyeho gufasha mugenzi we, bitewe n'uko wenda hari icyo waba ubona umurusha? Ngwino, ngwino tujyane. Urakoze. Ngwino tujyane. Oya, wirira kandi mukobwa mwiza, wirira. Ntapfunyikira, nta kibazo. Oya, nta kibazo, ndashyira mu isakoshi. Oya, nta kibazo.